umva uko bibirivuga mu Roma igice cya 10:17 haravuga ngo na magambo buri muntu wese uri buyumve arumva yumva icyo asobanuye ariko reka mbanze nsome ndahera ku 14 ariko se bamwambaza bate bataramwizera kandi bamwizera bate bataramwumva mutega amatwi mwumve bavandimwe kandi bakumva batari nawe wababwirije kandi babwiza bate batatumwe nk'uko byanditswe ngo mbega uburyo ibirenge by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane icyakora bumviye ubutumwa bwiza si bose kuko Yesaya yavuze ati mwami ninde wizeye ubutumwa bwacu dore kwizera mwumve 17 bavandimwe dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo dore kwizera guheshwa no kumva ibi bintu reka mbisubiremo nyine biroroshye kwizera biheshwa no kumva kumva iki ijambo rya Kristo ndashaka gusoma ahandi hantu hamwe ariko narajyayo reka mbereke abavandimwe icyo nshaka kuvuga ni iki gitanga kwizera ni ukumva ijambo rya Kristo kumva ibyo Kristo yaje ku isi agakora kumva icyo ibyanditswe byera bivuga ku buryo Imana yagennye abantu bari mu isi murabyumva abavandimwe bazabona ubugingo bw'iteka baba hano ku isi babizi neza ko bafite ijuru wamara kubyumva iyo niyo tiyo izana ikintu cyitwa kwizera nk'uko uzi ko hari tiyo ivana amazi kuri wasake ikageza mu rugo itiyo ihesha umuntu ubugingo buhoraho yitwa kwizera bigenda bite rero wumva ukuri k'ubutumwa bwiza warangiza ukizera izo ngingo ubutumwa bwiza buvuga hari umuntu hari ukuntu ibintu abantu babihanika ariko bibiliya si uko imana si uko yabishimye ko tubihanika imana yashimye ko tubimanura umuntu akabishyikira hano uko twese turi aha ngaha tuvugana nta muntu n'umwe udafite uwo yizera niba utizera umugore wawe wizera papa wawe niba utizera papa wawe wizera umukorige wawe niba utizera uwo ngo wizera uwo mukorana mu murimo w'imana niyo mpamvu ushobora reka mbaho nk'urugero umugore n'umugabo barabana umugore akaba azi password ze akaba azi ibyo yanga n'ibyo akunda cyangwa umugabo buri umwe nyine na atavuga ngo ndaza kugira isoni z'uko yamenye ibingibi mbese nagushaka kwigira nk'umuntu utari uwuriwe nakwishushanya guhari mu itorero wakwishushanya mu kazi wakwishushanya mu kazi hariya ku ishuri wakwishushanya kuko ari umuntu umaranye igihe gitoya kwizera rero bizanwa no kumenya uko kumenya kukatangwa n'iki no kumva mwumve iyo chain ukuntu iteye mu baheburayo bigaragaza ko mu gice cya 11 cy'abaheburayo bibiliya igaragaza ko reka nsome mwumve iravuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kwizera ni ukumenya rwose hari abantu batekereza ngo kwizera ni ugushyira ikintu ni mu cyuka ni ukuvuga ati igirira icyizere nyine itera ikinyuvu gutoya sinzapfa nzakira cyangwa mvuge ngo nka kera abana ukajya ureba hari ikinyoni cyajyaga kiza gifite umusatsi abana bakabwira ngo ukakibaza samusuri nzapfa cyangwa nzakira cyakubita hasi umutwe umusatsi wareba hasi ukavuga uti ndapfuye birarangiye cyawereka hejuru ukavuga ngo buriya nzaramba ntabwo rero ari ibyo ntabwo ari ibintu byo mu cyuka nyine by'abana byo gukinisha abana ngo uramukura iryinyo urishyira ahantu noneho ngo inyamaswa izamuzanire iryiza si ibyo ntabwo ari ibintu nyine by'uduhenda abana ya ni ukumenya rwose ibyiringirwa uku kwizera kurimo kuvugwa hano murebe hejuru gato y'ukuntu havuga harava kuri 39 ariko twebwe ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu ukwizera bibiliya irimo isobanura ko 11:1 ikavuga ko ari ukumenya rwose ibyiringirwa warangiza ukabyiringira nyine ubizi neza urabyumva bavandimwe ngo ni ukujyana abantu mu gukiza ubugingo bwabo bakabona ubugingo bw'iteka
haruguru bavuga uko ariko nagaro kwizera ko imitungo n'ibindi so dusubiye hara rero ubu tubonye ibintu bibiri turi bunatindeho ngerageza kuza gukoresha ingero kugira ngo mubyumve ariko ngira ngo mwumve bavandimwe ku buryo uva hano akagenda akicara agatega iyo audio amatwi cyangwa se agashaka kugira ikibazo azakibaze ariko arabanza asubiremo neza yumve ko atabyumvishe ndashaka kuvuga ku kintu cyuko tumaze kubona ko kwizera ari ukumenya rwose icya mbere ibyiringirwa ibyiringirwa ni ibihe ikiringiro cyacu ni ikihe ikiringiro kihesha umuntu ubugingo bw'iteka ni ikihe ni ibiki Imana yavuze bikwiye kwizerwa bikiringirwa ku buryo ibyo bintu bisho bihagije guhereza umuntu ubugingo bw'iteka nyine hari ukuntu abantu babihanika bakavuga ngo ngwaye ni amagambo y'umwuka we ya oye abantu bandikiwe abantu Paul yajya abwira cyangwa Petero ngo buri muntu afite ibisobanuro by'ibyo yizera Petero 2:15 namwe mwibaze amateka muzi ya kaminuza murayazi 1500 zitangira murabizi ukuntu higaragatse ko kamwe kaba Sokrate n'abandi murabizi ko ari abantu babakene ariyo mpamvu tubona indirimbo ubutumwa bwiza bwinshi bwakizwe mu ndirimbo zo mu gatabo ubundi abandi bakajya bashyira biriya bimenyetso byo muri gatolika biriya bishushanyo byose byari kugira ngo abantu babashe kubera ko batari bazi gusoma no kubatarize babashe nibura kureba niba babwira umusaraba babona icyo ari cyo niba babwira intumwa ko zabayeho babona ibyo ari byo byari ibintu bigamije icyiza bitangira ariko byaje gusimbura Imana bisigara ibyo noneho abantu barebaho abo nibo bantu bahawe ngo ubuze ibyo wiringirira ku ijana ku rwego gusubiza buri muntu wese kwaje impamvu z'ibyo wiringira urumva ko ari ibintu rero bishoboka bitarindira amasomo n'iki hari ukuntu rero tubihanika ariko bidakwiye guhanika ni ukuvuga ngo kwizera ni ukumenya rwose udashidikanya muvandimwe uri aho uvuga uti ariko si uku kwizera kwaba kwanjye gute icya mbere tega ugutwi wumve ukuri kw'ibigomba kwizerwa ibyiringirwa mu iki nuko Imana yatanze Kristo igatanga ubugingo buhoraho Yohana 1:5 uku guhamya nuko nuko Imana yatanze ubugingo buhoraho ubwo bugingo buhoraho ubona muri Yesu Kristo uwizeye Kristo aribyo bihwanye no kumurya aribyo bihwanye no kumureba yavuga ngo nahanikwa ku musaraba ngo umureba azakizwa ngo zihereza amahanga yose ni icyo abasobanura ni ukwizera udashidikanya ko iby'Imana yahamije kuri wowe ari ukuri n'ibyo yahamije kuri Kristo ari ukuri ibyo ni ibihe ni uko uri umukene mu byo gukiranuka uri umunyabyaha mu mitekerereze mu byo wibwira utabasha kuzuza amategeko y'Imana ariko Imana ikaba yarivugiye ko ari umutunzi w'imbabazi izo mbabazi zayo ikaba yarazigaragarije mu gutanga Kristo akaza hano ku isi akabaho nta cyaha agira akanapfa urupfu rudakwiriye we kuko yari uwera n'umuziranenge ariko akishyiraho ibyaha byawe wakwizera ko ibyo ari we yabikoreye mutega amatwi ikintu nicyo cyaha kigusha abantu Imana ikakubaraho gukiranuka yari afite ni ukuvuga ngo nicyo mu bakoze wa kabiri bavuga ndi ku ijambo rivuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa kumenya ibyo tubiziranyeho twese icyo bivuze ariko noneho ibyiringirwa ni ibiki nibyo ndimo kuvuga ibyiringirwa ni umurongo nk'uyu kuba usobanukiwe ukaba uri mu musokoro wawe ukavuga uti ngo nk'uko Dawidi yeruye amahirwe y'umuntu w'Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo ibyiringirwa ni iki ni iyo ngingo ivuga uburyo Imana ibaraho umuntu gukiranuka mu maso yayo itarebeye ku mirimo ye irebeye kuki irebeye ku mirimo ya Yesu Kristo wabaye hatagira icyaha agapfa nta cyaha afite agapfa urupfu rubi rwo ku musaraba iyo tuvuga ngo urupfu rubi rwo ku musaraba rero ntituba tuvuga gupfa gusa ntabwo ari babambye wenyine na bya bisambo byari kumwe na Kristo byarabambwe ariko mwibuke ko bitari abacunguzi umusaraba niwe watangiye Kristo aje wari usanzwe hari abaroma bahuhaniraho abantu niwe narangiye n'aha mu Rwanda hari ababambwe bararaswa ku giti kubera ibyaha bakoze kandi koko bari babikwiriye kubikorwa guhanwa gutyo uzi ijambo ry'Imana arabizi ko bivuga ngo Imana ntiyahereye inkota abayobozi ubusa bagomba gusohoza ibyo gukiranuka bagahana bakwiye guhanwa bagashimwa bakwiye gushimwa so murabizi ko n'aha mu Rwanda hari abakizwe ku biti kera amateka muzayasoma ariko abo bose ntabwo bagiye ngo baducungure
Niki kintu cyari special kuri Kristo kujya ku musaraba ku buryo biriya yose amateka yose atangirira kuri we. Uyu munsi kwa tuvanga utununduri 22. Niki kintu cyabaye yari mu muki ni ibiki byo kwiringira babere muri we. Ku buryo gupfa kwe bihindura kalenda y'isi. Bibiliya ivuga ko yaje kugira ngo yishyireho ibyaha by'abari mu isi. Hanyuma wiringira ko ariwe yabikoreye. Murabyumva, ibyiringirwa ni ukumenya neza ibyiringirwa udashidikanya. Uko kwizera ibyo byiringirwa umeze ukabyizera bikaba bizaguhesha ubugingo buhoraho. Icya mbere urabubona nonaha ukabona umuganura wabwo, ariko igihe kikazagera akazabaho gucungurwa kw'imibiri yacu. Murabyumva bavandimwe. Kwizera rero ni iki? Niki kikuzana? Ni ukumva. Ntabwo ari ukubatizwa. Oya, ntabwo kubatizwa bikugira umuntu w'umukiranutsi mu maso y'Imana, ntabwo kwiyiriza bikugira umukiranutsi. Do Bibiliya reka mbisubiremo ngo kwizera, dore kwizera guheshwa no kumva ijambo rya Kristo. Ntabwo hatagira ubivanga, kuko wabatijwe inshuro eshanu, niyo wanyaruka ukabatizwa inshuro igihumbi cyangwa se ukanyarukanya mu mazi bakajya bakubatiza guhera ubu, iminsi yawe isigaye ukabaho ubatizwa, uri mu mazi utasohokamo, ni ukubatiza atuyemo n'ubundi wagikuze mupfuye. Ntabwo bavuze ngo kwizera gukiza, kumwe gusukura imitima, kumwe guhesha ubugingo buhoraho, kuko Imana yakunze abari mu isi, byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe, ntabwo ari ahembwe, oya, ahabwe ubugingo buhoraho. Bavandimwe, kwizera rero ni iki? Kwizera ni ukumenya rwose udashidikanya ibyiringirwa ari byo bihe, ko Kristo yaje ku isi akabaho nta cyaha agira, akishyiraho ibyaha by'abari mu isi, hanyuma umuntu yabyizera Imana, ibyiringirwa, ikindi kiringirwa gikomeye ni uko Imana yavuze ko ibona umuntu w'umukiranutsi itarebeye ku mirimo ye. Icyo kintu akizera, cyangwa uzi ko kubera uba muri ADEPR, muri Anglikani, muri Reformation, muri Greyjoy, hariho hose aheza bavuga ukuri naho batavuga ukuri. Murabyumva, hose na nahamwe hashobora gutuma wowe, hashobora kuguhesha kwizera. Never. Biravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva. Kumva iki? Ijambo rya Kristo. Rivuga iki? Rivuga ibyiringirwa ari byo bihe, ko Imana yatanze ubugingo buhoraho, kandi ubwo bugingo bubonerwa muri Kristo. Umwizeye aba afite ubugingo buhoraho, uwizeye ko Kristo yaje hano ku isi aricyo kimuzanye.